none ikaze cyane kuri birakoreka amahoro y'Imana akomeze kubana namwe. Hari ukuntu mu bijyanye n'imikorere y'umuntu ibintu byifunga ukabona byifungiye rimwe, inzanyatsi niho zihera birumvikana. Ahangaha waba ufite wenda nk'akazi usanzwe ukora ukabona uragakora, ariko wowe ubwaho ukiyumvamo ikintu kikubwira ko wenda ukora akazi katari keza, ukora akazi kadashimishije, ukumva ikintu kikubwira ngo sezera. Ubundi kikubwira ko winjiriwe ni uko ushobora kwivana mu bintu bigufitiye umumaro nta bindi ugiyemo, ugasezera ako kazi nta kandi nibura ugiyemo. Kandi bino bintu ntabwo biba byiza, sinzi niba mujya mubibona. Ahanini kugira ngo wongere ufatishe n'akandi biragorana cyane. Ugasanga niba wenda n'urugero wakoranaga n'abantu ukitandukanya nabo nta mpamvu, hari ukwemera wenda guhomba, kuko buri gihe utemeye guhomba nta n'icyo wunguka. Ariko hari no gutandukana n'abantu ukibwira se uyu muntu ubwo babitekerejeho neza, njya gutagiye ngo uvunike wenyine, ntabwo umenya ibyinjira, uburyo byinjiyemo kandi n'uburyo bivuna, ntumenya n'uburyo bwo kuba wabifata neza. Ariko kandi hari ukuntu uva mu kintu nk'abo bantu ubona ari bo bari bakikwereka inzira, noneho ugashobora kuba wabivumburaho za nzira bakwereka bagize hagati. Ntabwo bakweretse gukomeza, kuko inzira zo ntabwo zijya zirangira. Ubu ntabwo bakomeretse aho bakomereza, bakweretse intangiriro, ubona yuko nawe wabishobora, none ukagenda wenyine bikagucanga, nturi bugaruke muri ba bantu ngo bakwemerere, kandi nawe ubwawe wenyine byakunaniye, mbese ukivana mu kintu gifite umumaro ubone mu bintu bitunguranye. Hari uburyo bubiri, hari no kuba wavanwa mu kintu kigufitiye umumaro ubona nta mpamvu igaragara. Tuvuge n'urugero, wakoraga nk'ikintu runaka kandi niwe wari uzi kugikora neza ku gihe kandi uko babishaka abo ukorera wenda nk'uwo murimo, noneho mu gitondo kare akagubwira bati yewe ntabwo rero tukigukeneye hano, waba ugiye ukajya gushakishiriza ahandi ukareba ugatangira ubundi buzima bwawe. Ntibatonganye nabo ntaki, mbese ni hahandi ibyawe biba byifunze. Aha rero ni kwa kundi nyatsi itangira, ubundi nyatsi itangira cyangwa se ibaho igihe nta kintu gifata, kandi wari ufite uburyo bwo gufata cyane cyane ku mafaranga wacuruzaga ibicuruzwa byanze kugurwa, wari ufite akazi, wari ufite ibiraka runaka byaranze byifungiye rimwe, izo ni inyatsi. Hari n'ubundi buryo ugira inyatsi ukorera amafaranga menshi ashoboka, ariko kugira ngo ugire ifaranga utunga bikagorana. Inyatsi rero ziza mu buryo butandukanye. Ikindi kandi nta muti wavuga ngo uyu nguyu niwe ukuraho iyi nyatsi, kuko ntabwo ubuze uburyo yajemo. Uko zitandukanye ni nako zikurwaho n'ibintu bitandukanye. Tuvuge n'urugero nk'uwayitewe n'uko bafashe amafaranga ye bakayaroga, uyu nguyu yakivuza ibitandukanye n'iby'uw'inyatsi iriho bitewe no kuba bazirika imigisha ye. Aba bantu babiri ntabwo bakivuza imiti imwe. Ushobora kuba wakoresha uwo mugenzi wawe yakoresheje ukagukorera, ariko byiza gukoresha uhwanye n'ikibazo ufite. Ariko nk'ahangaha kuko uba utazi uko byagenze, ushobora kuyikoresha irenze umwe cyangwa ukabikoresha ari ibintu birenze bitatu bine, noneho gukoresha byinshi niko uhura n'ibyawe. Biragoye ko wavuga ngo ukoresheje ibi byonyine nibyo byagukorera, ntabwo ubuze ukuntu byagenze. Twagiye rero ahangaha iyo ufashe icupa wenda ripfundikirwa cyangwa se nk'akantu k'agakome gapfundikirwa ugashyiramo amazi, aya mazi ukayinikamo ibibabi by'umushengesha, niwo bay leaves mu Cyongereza, niwo fin de laurier mu Gifaransa. Hanyuma ntago ari ngombwa umubare, nta n'igipimo cy'amazi si ngombwa, ibikoroheye cyangwa se icupa ufite uko ringana. Warangiza ugashyiramo uyu munyu wo mu nyanja, ugashyiramo n'umudarasini. Kugira ngo ukoreshe umudarasini wizeye ko ari umudarasini wa nyawo, byiza gukoresha utuvuvu. Buriya biragoye ko utuvuvu badupirata, wenda batanga tumwe tw'inyuma tudafite imbaraga, ariko uko byagenda kose turuta uw'ifu igihe utizeye aho uguriye, wenda harimo abantu babivanga. Ubundi umudarasini kumenya ko ari uwa nyawo biroroshye cyane, urahumura handi ushobora no kutwara wenda nko mu kamvirope wawushyira mu isakoshi, uwo muhumuro ukaba wamaramo n'icyumweru kandi umudarasini warawukuyemo. Harimo n'indi rero, umva wihumuriza ntugire akantu na kamwe wumva,
uyu nguyu ntago aba ari uwa nyawo, haba hari ibindi bintu wenda bavanzemo, ariko mudarasini w'umwimerere uburahumura kandi cyane. Ibi rero wamara kubivanga ukabipfundikirira ahantu nibura bikamara iminsi irindwi. Noneho aya mazi ukajya uyakaraba buri gitondo, wenda niba ugiye mu kazi ukayakarabaho, niba uri no muri gahunda zawe zo mu rugo ukayakarabaho. Aya mazi ukayakoresha igihe kinini utitaye ko uko bikoze iminsi ingahe, kugeza ubonye impinduka. Ibintu birahinduka pe, wongera gukora ukabona birimo biragenda, ukabona inzira zawe zirimo zirafunguka. Ariko uhumanye, byiza kubanza kwihumanura. Mwakoze kubana nanjye, ukunze ibyo mbagezaho. Subscribe, like na comment, sharing no ku bandi. Ndabakunda cyane, Imana ibarinde.